Ese wabigenza ute uramutse uri gutembera imbere y'amazi, ariko mu buryo butunguranye wareba imbere yawe ukahabona inyamaswa ifite urwasaya runini, iryamiye amajanja kandi ikureba nabi cyane? Ese wakwiruka cyangwa wahagarara ukabura icyo ukora kubera ubwoba? Ese ubundi iyo nyamaswa yaba ari iyihe? Ese yaba ari imvubu? Oya, nta nubwo ari inzoka, ahubwo ni ingona. Abantu benshi batinya ingona kandi batari banayibona. Abenshi babiterwa n'uko baba barayibonye muri filimi cyangwa ahandi hantu itanyaguza inyamaswa mo ibice cyangwa wenda irya umuntu. Gusa niba ari uko wari usanzwe uzi ingona, icecekere, ntacyo uramenya, ahubwo ureke njyewe Migabo nkubwire byinshi kuri iyi nyamaswa iba mu mazi no ku butaka kandi ikagira ubugome buhambaye. Ariko niba utarakanda aka kajambo gatukura kanditswe ngo "subscribe", bikore tutaratangira kugira ngo utaza kubyibagirwa. Ariko nunabireka nta kibazo, kuko ari wowe uri bube uhombye ibindi byegeranyo byiza nk'iki nzabagezaho. Ubundi ingona zibarirwa mu muryango w'ibikururanda wa Crocodilia. Uzisanga ku mugabane wa Afurika, Aziya, Amerika hamwe na Australia. Nubwo hari amoko atandukanye y'ingona, hari byinshi zihuriyeho, nko kuba zikenera kuba ahantu hari amazi, haba ku migezi, mu biyaga, ku nzuzi cyangwa mu bishanga. Ingona ziri mu bwoko bwa carnivore, bisobanuye ko zitungwa no kurya inyama. Akenshi zitungwa n'amafi, ibindi bikururanda, inyoni hamwe n'inyamaswa z'inyamabere. Ijambo crocodile rihindurwamo ingona mu Kinyarwanda rikomoka ku ijambo rya kera ry'Ikigiriki crocodilos, risobanura umuserebanya, rikaba ryarakundaga gukoreshwa mu nteruro "crocodilos tou potamou", bisobanuye umuserebanya wo ku ruzi rwa Nili. Amoko yose hamwe y'ingona ni 16, nubwo hari andi moko amwe n'amwe abantu babona ko nayo ari ay'ingona nka alligators. Ayo moko ntaremezwa, ubwo rero haracyakenewe gukora ubushakashatsi bwisumbuye. Muri ayo moko twavugamo nka salt water crocodile, Nile crocodile, American crocodile n'izindi. Ayo moko bayagabanyije bagendeye ku miterere yazo, aho zituye n'uko zibaho. Imiterere y'ingona iyemerera kuba imwe mu nyamaswa ifite ubuhanga buhambaye mu guhiga izindi cyangwa se predator, kandi izi guhiga cyane kuko umubiri wayo urambuye utuma yoga neza kandi vuba, maze amaguru yayo akayongerera umuvuduko. Kuba amaguru y'ingona ari magufi ni inyungu kuri yo, kuko bituma igenda mu mazi itagaragara aho izindi nyamaswa ziba zihagaze, maze ikazitungura. Umugongo wayo uba ukomeye cyane, ariko inda yayo iba yoroshye kandi inyerera. Akenshi uyibonera ku nzasaya zayo nini kandi ndende ziba ziriho amenyo menshi maremare asongoye. Ingona ndende kurusha izindi yitwa saltwater crocodile, ikaba igira metero 6 z'uburebure, gusa harimo na nkeya zigira metero 7 z'uburebure. Nanone ipima ibiro bigera ku 1000. Naho ingufi kurusha izindi yitwa dwarf crocodile, yo ikagira metero 1 na santimetero 50 kugeza kuri 90, igapima ibiro bigera kuri 40. Iyo ingona ikivuka iba ari ngufi cyane, kuko uburebure bwayo buba butarenga santimetero 20. Ingona nini kurusha izindi yabashije gufatwa ikororwa ni iyiswe Yai, mu Kinyatayilandi bisobanura ngo kinini. Iyo ngona yabaga mu gihugu cya Tayilandi, ikagira metero 6 z'uburebure, ariko ibiro byayo byageraga ku 1114 byose. Tuvuze ku menyo yayo, ingona zigira amenyo agera kuri 72, izindi zikagira 60. Ariko igitangaje ni uko iyo amenyo y'ingona ashaje akuka maze agasimburwa n'ayandi. Mu myaka iri hagati ya 40 na 70 ingona ishobora kumara ku isi, ayo menyo aba ashobora gusimbuzwa inshuro zigera kuri 50 zose. Ingona yaramye igihe kirekire kurusha izindi ni iyitwa Mr Fresh yo muri Australia, yaramye imyaka igera ku 140. Ibyo ntibitume wumva ko iyo ngona yari yaracitse intege itagishobora guhiga, kuko ingona idacibwa intege n'imyaka yayo. Uko yaba ingana kose iba ifite intege kandi ishoboye guhiga. Ikindi kintu gihambaye ku bushobozi bw'ingona ni ubushobozi bwayo bwo kureba. Niyo ari nijoro kandi hijimye cyane, ingona iba ireba neza kandi ntibiyibuza guhiga. Ahubwo iyo hari umwijima mwinshi bituma ibasha gufata inyamaswa ziba zidafite ubushobozi buhambaye bwo kureba, hanyuma ikazirya. Ijisho ryayo rijya kumera nk'iry'inzoka riba rishobora kureba amabara ikintu gifite n'uko gisa neza niyo haba hatabona. Nanone igira ubushobozi buhambaye bwo guhumurirwa, ku buryo ishobora guhumurirwa inyamaswa iri kure yayo. Niyo yaba iri mu mazi, iba ishobora guhumurirwa indi nyamaswa iri ku butaka mu ntera ndende. Nubwo ihumurirwa cyane ariko ntibiyibuza kumva, kuko igira amatwi yumva cyane. Mu mihigire y'ingona, kimwe n'ingwe, ingona zikunda gutungura umuhigo. Zitegereza zitonze kandi zihanganye kugeza igihe inyamaswa yegereye aho ziri, maze zikayisamira hejuru. Iyo ingona zikiri nto zitungwa no kwirira amafi n'utundi dusimba duto, ariko uko zikura niko zigenda zihiga inyamaswa nini kurushaho. Igifu cy'ingona kigira aside iri ku rwego rwo hejuru cyane, kandi gifite ubukana ku buryo kiba gishobora gutanyaguzwa amagufa y'inyamaswa yariwe n'ingona. Ubusanzwe ingona ntihekenya ibyo irya, ubwo rero igifu cyayo nicyo gikora ako kazi. Akenshi kubera ko ingona zikunda kuba zasamye, zimira amabuye menshi akagenda akiturira mu gifu cyazo. Rimwe na rimwe hari igihe imira amabuye y'agaciro, akaba ari naho havuye igihuha kivuga ko mu nda y'ingona habamo amabuye y'agaciro. Impamvu ziba zasamye ni uko ingona zitagira utwenge dusohora ibyuya n'ubushyuhe nk'uko izindi nyamaswa bimeze, ahubwo ubushyuhe bwayo busohokera mu kanwa. Ubwo rero niyo mpamvu ihora yasamye ngo isohore ubushyuhe, bityo uruhu rwayo ruhumeke. Iyo ingona igeze igihe cyo kororoka, ikora icyari ku butaka iruhande rw'amazi, akenshi ku mucanga, maze igatera amagi ari hagati ya 7 na 95. Ayo magi akamara iminsi iri hagati ya 65 na 95 bitewe n'ubushyuhe buri muri ako gace, maze akavamo ibyana. Iyo ayo magi ataraturagwa, ingona y'ingore ikora uko ishoboye kose ngo iyarinde, kandi iyo ibyana bimaze kuvuka ibishyira mu munwa wayo ikabijyana mu mazi, maze ubuzima bw'ingona bukaba butangiye butyo. Wakoze kubana nanjye. Niba ufite ikibazo cyangwa inyunganizi, wabyandika muri comment, hanyuma ugakanda subscribe kugira ngo ukomeze gukurikirana ibikorwa byacu. Yari Migabo kuri chaîne ya YouTube ya Migabo Updates.